Mbonye umunyeshuri urimo kwiga moto, nubwo hagaragaraga yuko nta banyeshuri bahari, ariko mbonye umwe wagize imbaraga cyangwa se umuhate wo kuza kwiga moto mu gihe arimo kwitegura ikizami. Bakwita ngo iki? Patrick. Bakwita Patrick. Ese witeguye gute ikizami hano kuri site ya Nyarugenge, aho abarimu naje gusanga hari abarimu basobanutse cyane, bazi indimi zirenga rumwe, Cyongereza, Gifaransa ndetse n'Ikinyarwanda? Ese umwarimu kwigisha bamwita ngo iki? Kiroso. Kiroso, bamwita Kiroso. Hari ayandi mazina ye waba uzi? Oya. Oya. Ese noneho amasomo urimo gukurikirana, uzakora ibizami? Yego, birumvikana. Uzakora ibihe bizami? Ikona. Uzakora ikona. Circulation na démarrage. Uzakora ikona, circulation na démarrage. Ubyiteguye gute kugira ngo n'abagukurikiye bashaka kuza kwihugura baze bigishoboka mu gihe bitararangira? Witeguye gute? Niteguye neza cyane kuko umwarimu wanjye yarampuguye bihagije. Yaraguhuguye bihagije. Ese aka kanya mpamagaye umwarimu ukwigisha, nkagusabira umunyenga cyangwa se nkagusabira ko yagunyuzamo, wakwereka abagukurikiye uburyo umaze kugera ku kigero gifatika cyo kuba watwara moto? Yego. Wabikora? Nabikora. Wanyura mu makona neza? Cyane. Ukanyura muri circulation neza? Cyane. Ukanyura no muri démarrage neza? Ibyo wabikora? Nabikora. Okay, ngiye guhamagara mwarimu wawe kugira ngo ubikore turebe, ariko nubitsindwa uraba umusebeje. Wabikora? Nabikora. Okay. Ese mbere y'uko utangira ikizami, haramutse haje ikizami cya théorie mbere y'uko winjira muri circulation, wagitsinda? Okay, reka noneho nkubaze, sibyo? Ndakubaza mu bijyanye n'amatara ndangacyerekezo, kuko niyo babaza, sibyo barimo? Amatara ndangacyerekezo barayabaza, ariko wagombye no kuba uzi n'ibyapa bikeya mu nzira nyabagendwa. Uheruka kwiga amategeko y'umuhanda, sibyo? Nkeka kugira ngo ubone provisoire wagiye mu ishuri uriga cyangwa se warasomye, simbizi, ubona provisoire. Ngiye kukubaza utubazo nka dutatu kugira ngo ubashe gukurikira ikizami cya circulation. Iki cyapa kiri mu buhe bwoko bw'ibyapa? Bw'ibyapa biburira. Kiri mu bwoko bw'ibyapa bigize gute? Kirakuburira iki? Ko imbere hari umuhanda ufunganye. Imbere hari umuhanda ufunganye. Wow, ugiye kwinjira mu kizami cya circulation neza. Iki cyapa rero, wavuze ko ibyapa biburira biba bifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ikigereranyo cy'umukara, ubuso bw'umweru. Iki cyapa kirakuburira iki? Ko imbere umuhanda udakomeza. Umuhanda udakomeza. Hari indi isutukiyeho nyine. Hari indi ishamikiye iburyo. N'ibumoso. Okay, turacyakomeje. Iki cyapa, yego, kirakuburira. Kirakuburira iki rero? Ko ikoni, hari ikoni ibumoso, imbere hari ikoni ibumoso. Kirakuburira ko imbere hari ikoni ibumoso. Wow, wemerewe gukomeza ikizami. Dukeneye ko abantu bagumya kugongana wowe. Imihanda yo mu Rwanda yabaye minini. Umuhanda wo muri bibi wanganaga iki? Umuhanda wo muri bibi wanganaga Wow, arangije ikizami cya circulation. Huh? Nibyo. Uri kwiyumva gute mu kizami kigiye gukurikiraho? Ari kwitegura mu kizami cya nyuma, aho benshi bakunda gutsindirwa. Mu mvugo bakunda kuvuga, bavuga ngo ni ugushya. Ikizami cya démarrage ni ikizami kitorohera buri umwe wese, ariko impungenge zirashize kuko hagiye kuza uburyo bushyashya bwo kuzajya dukoramo ibizami. Ese uri kwiyumva umeze gute mu gihe ugiye kujya mu kizami gisoza ikizami wari urimo urakora? Cyane, ndumva nishimye. Bikumva? Nishimye. Ok, reka dukomeze muri démarrage.